Uyu ni umwanya tubagezaho ikiganiro ubutumwa bwa malayika batatu. Malayika wa mbere arangurura n'ijwi rirenga ati: nimwubahe Imana muyihimbaze, kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Muramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Malayika wa kabiri nawe akurikiraho ati: iraguye Babuloni, wa mudugudu ukomeye wateretse amahanga yose inzoga, arizo ruba ry'ubusambanyi bwawo. Malayika wa gatatu ati: umuntu naramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwe cyangwa mu kiganza, ubu ni uzanywa ku nzoga ariyo mujinya w'Imana, yiteguye idafunguwemo amazi mu gacuma k'umujinya wayo, kandi azababazwa n'umuriro w'amazuku imbere y'abamalayika bera n'imbere y'umwana w'intama. Reka mbasabe muri uyu mwanya, mureke dusenge kugira ngo tujye mbere mu ijambo ry'Imana. Uwiteka mungeri mwiza, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ijambo ryawe iyo ribumbuwe, abana b'abantu bakwiye guceceka bagatega amatwi, kuko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo wenyine. Ni wowe ushobora kubwira umunyabyaha icyo akwiye gukora, warangiza ukanakimukorera, kandi warangiza ukamugeza aho atatekerezaga kugera. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Turakunezerewe muri uyu mwanya, wabanye natwe twiga ijambo ryawe, umwuka wera yakoze ku mitima yacu, kandi ijuru ryamanukiye kubana natwe. Reka muri uyu mwanya dukomereze muri icyo cyerekezo, kugira ngo umwuka wera tubwire icyo yifuza kubwira itorero, natwe uduhe amatwi mazima yumva atumvirana. Tubisabye mu izina rya Yesu. Tugiye kwigana amagambo afite umutwe uvuga ngo imvugo y'Isarefati. Imvugo y'Isarefati. Isarefati wari umujyi umwe mu mijyi yabitwa Abafonisiyani, ndetse hari mu gihugu cy'Abasidoni, hari muri mayire 14 ujya mu majyaruguru. Muri icyo gihe rero iki gihugu cyahuye n'ikibazo bitewe no gusenga Bali. Ariko ibi bibazo byo gusenga Bali ntabwo byari biri muri kiriya gihugu gusa, no muri Isiraheli. Ahabu yari afite umugore w'umunyasidoni, murabisanga mu rwa mbere rw'abami 16 umurongo wa 31. Ahabu rero yarenze ku mategeko y'Imana yabo, arenga ku mategeko y'umuryango, arenga ku mategeko y'ubutegetsi yari ariho muri icyo gihe. Aragenda azana umugore wo mu kindi gihugu. Uyu mugore bari batandukanyije icyerekezo, bari batandukanyije imisengere, bari batandukanyije imyifurize, bari batandukanyije n'icyerekezo cy'ubuzima bw'ahazaza. Ahabu azana umugore w'aho ngaho witwaga Yezebeli. Kandi Ahabu yazanye Yezebeli mu rwego rwo kugira ngo azaronke icyo yabuze. Ibibazo byaje gukomera, ubuzima buba bubi, Isiraheli igwa mu buzima bubi itigeze icamo. Ubuzima rero bwarahindutse, Isiraheli yinjira muri krize. Bimaze guhinduka, ubutaka bwaratangiye burumagara, kuko mu gutegeka kwa kabiri Imana yari yarabwiye Abisiraheli ngo nimunyumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu, ariko nimutumvira inkota izagira gute? Izabarya kwa ubutaka butangira kutera, ibyatsi byaragiye birashya, amaso y'abantu ahura n'ibibazo byo kureba isi mbi, amasoko yaragiye arakama, imikumbi n'amashyo byahoraga bizerera byabuze aho birisha, kandi ubuzima bwarakomeje buba bubi cyane. Udushyamba twasengerwagamo Bali twaratangiye natwo turakokoka, naho umuntu yashoboraga kubona igicucu cyo kugamamo izuba. Icyo nagira mbabwire, iyo abantu banze Imana rurema, isi n'ijuru n'ikirere birabana. Kandi igihe imbabazi z'Imana zizaba zivuye ku isi, ibi bintu bizagaragara yuko isi idashaka abantu, bizagaragara ko ikirere kidashaka abantu. Ikirere cyahoraga gishyuhiranye, kandi hahoraga imiyaga. Iyi miyaga yatumaga ivumbi rizamuka rikajya mu maso y'abantu ntibabashe kubona. N'uyu munsi wa none, mbere y'uko amateka y'Imana acibwa, imiyaga y'ibigeragezo, imiyaga y'akaga n'ingorane izazamura ivumbi, kandi abantu kureba imbere bazahabura. Niyo mpamvu mubona abantu bafite ubwoba, niyo mpamvu mubona ubaza umuntu ukamubwira uti mu myaka iri imbere urabona bimeze gute, akavuga ati ndabona byancanze. Hari imiyaga igomba kuzahuha,
ikazamura ivumbi, ivumbi rigatokoza abantu kugira ngo kureba imbere bigorane. Ubu ni ubuhanuzi bukomeye. Kandi imijyi yabonerwagamo umunezero, imijyi abantu banyweragamo amayoga bakavuyarara, iriya mijyi yaragiye ihinduka ahantu ho kuririra. Isi yahindutse mbi icyo gihe bitewe no gusenga Bali. Inzara n'inyota byibasiye abantu n'inyamaswa. Amatungo nayo ubwayo yatangiye gupfa. Kubw'ibyo, kureba mu kirere, kureba hasi, kureba ku bantu, kureba mu misengere, wabonaga ko Imana muri Israheli idahari. Mu gihe nk'iki ngiki rero, abantu bari muri iyi krize, Satani yafashe abahanuzi ba Bali abasaba kujya gusura abantu mu ngo kugira ngo babahumurize. Amagambo muzasoma mu gitabo cy'abahanuzi n'abantu, page 64. Abatambyi ba Bali bacaga mu ngo babeshya abantu ko Bali ari itanga umusaruro ku gihe cyawo, kandi Bali kabeshaho umuntu n'inyamaswa. Bazengurukaga bahumuriza abantu mu ngo. Ninjoro humvikanaga gutaka no kwinginga cyane. Bari bafite ubwira, bafite no kwihangana nk'abavuga ukuri. N'uyu munsi wa none, bitewe n'uko icyorezo cyo kutakira Imana, icyorezo cyo kumenyera gusenga inyigisho z'ibinyoma, icyorezo cyo kwimenyereza kwanga ukuri, abantu batangiye kubonja ku muvumo. Niyo mpamvu abahanuzi ba Bali bo mu madini atandukanye barimo kuzenguruka mu ngo bahumuriza abantu, bababwira ko Imana yabo izatabara igihe nikigira gute nikigera. Ubuhanuzi buzongera bwigarure. Kandi aba bahanuzi ba Bali bari bafite ubwira, bafite no kwihangana. Kandi ninjoro humvikanaga gutaka kw'abantu batakaga basaba Bali ngo itabare. Ariko nagira ngo mbabwire, Bali nta kintu yari kugira gute yari gukora. Satani ubwe wari usanzwe abizi yuko abasenga Bali ariwe basenga, ku musozi wa Karumeli yatinye kwigaragaza kuko yari azi ko Imana yamufatira umwanzuro w'iteka. Ndagira ngo mbabwire, abantu benshi muri mu bibazo, abenshi mwarwaje abana, abenshi mwagize ibibazo, abenshi mwarahombye, abandi muri mu buzima bugoranye, mwitonde cyane kuko Satani arimo arohereza abahanuzi ba Bali. Barimo baragenda bahumuriza abantu yuko Imana igiye gucishamo ibintu, Imana igiye gutabara. Mwitonde, mwitonde cyane. Igihe nk'iki rero nibwo Imana yahagurukije umuhanuzi wayo Eliya, irangije imuha umurimo. Eliya mu gihe nk'iki ngiki, mu gitabo cy'abami cya mbere igice cya 17, bukeye Eliya w'Itishubi umwe mu basuhuke b'i Galeyadi asanga aho baramubwira ati, ndahiye Uwiteka Imana ya Isirayeli ihoraho, iyo nkorera yuko nta kime cyangwa imvura bizagwa muri iyo myaka keretse igihe aho nzabitegekera. Ndetse ijwi ry'Imana riraza ryegera Eliya riramubwira riti, rero Eliya ngwino nkwereka aho ugomba guhungira. Imana ijyana Eliya ku kaci, ku kagezi ka Kereti. Aka kagezi kari hafi ya Yorodani. Mu by'ukuri isi yose yari yumagaye, ariko nubwo isi yakumagara harasigara hatumagaye. Nubwo ubuzima bwakwanga, nubwo imigisha byakwanga, nubwo abantu bakakara ntibashobore gutanga, Imana ifite itorero ryayo rigereranywa n'akagezi ka Kereti. Iki ni ikintu gikomeye. Aha igihe ibi byose byabaga, ibi byose umwami Ahabu yabigeretse kuri Eliya. Vuba aha bidatinze, isi igiye kugwa muri krize ikomeye. Kwivumbagatanya kw'ikirere, kwivumbagatanya kw'inyanja, ibibazo biri mu baturage, ibibazo bya leta zo mu isi zirimo gushaka gushyiraho amategeko ariko abaturage ntibayumve, ibibazo by'abanyamadini byabuze icyerekezo, byanga byakunda nk'uko ibibazo byavutse muri Isirayeli byashyizwe kuri Eliya, ni nako ibibazo biri ku isi bigiye gushyirwa ku bwoko bw'Imana vuba bidatinze. Iki ni ikintu gikomeye cyane. Ariko wakwibaza ni iki cyari cyarabaye? Muri Bibiliya mu gitabo cya Hagayi igice cya 9 kugeza ku 10, hari ibyaha bijya bituma isi itera, ikirere ntikigire icyo kimarira abantu, ubuzima bw'abantu bukaba bubi. Muri Hagayi hatubwira yuko ijuru rizimana ikime, isi ikabura umwero wayo bitewe n'uko abantu baretse inzu y'Uwiteka.
muri uyu mwanya rero najye mbabwire ngo inzu y'Uwiteka ishushanya ibintu bitatu. Icyambere, hari urusengero rw'Imana, uru rusengero rw'abaga Yerusalemu, iyo barutaga Imana nayo yarabataga. Kubw'ibyo rero, aha hantu turi ni mu nzu y'Imana, kandi mu gihe cyose ibyo dukora, ibyo tuzirikana, tujye tuzirikana ko aha hantu tuhashinzwe. Icya kabiri ni urusengero rw'umutima. Iyo urangaranye umutima wawe, ukarangarana ibyiringiro byawe, ukicara ukarwana n'ubuzima, ukibagirwa yuko umutima wawe ubwawo ari rwo rusengero nyamukuru, uhura n'akaga, iby'isi byose nta kintu cyaguhumuriza. Urusengero uburyo bwa gatatu ni iki? N'iyi mibiri yacu. Bibiliya iravuga ngo imibiri yanyu ni insengero z'umwuka wera. Mu gihe abantu barimo kurya ibyo bashatse, mu gihe abantu barimo kunywa ibyo bashatse, igihe imibiri yabo barimo kuyikora ibyo bashatse, harimo abarimo gushyiraho za tatuwaje biriya binyamaswa barimo kubona bishushanyaho, hari abarimo kugenda bakicisha imanzi zitandukanye, hari abantu bafashe imibiri yabo bayigira pubeli, hari abantu bafashe imibiri yabo ntibibuka ko Kristo ariyo yapfiriye. Iyo wirengagije urusengero, Imana nayo irakureka. Iki ni ikintu gikomeye. Ubuzima rero iyo buhindutse, ari abana b'Imana bashobora guhura n'ibibazo nk'uko n'abadasenga bahura nabyo. Ku kagezi ka Kereti, Eliya yarahagiye akagaburirwa n'ibikona abaho neza. Eliya yari ariho mu buryo Imana izi, ariko mu buryo we adasobanukiwe. Ndetse ibikona yabonaga biza bikongera bikagenda. Mu gitabo kimwe basobanuye ko ari abamarayika b'Imana bagiraga gute bamugaburiraga. Igihe kizagera ubwo kurya muri uyu mujyi kugira ngo ubone ipura, kugira ngo abana biyige, kugira ngo wubake inzu uyibemo, kugira ngo wubake akazi kawe ubone kagenda neza, igihe kizagera umuntu ajya kubaza ati wowe ubigenze ute? Umubwire uti simbizi, icyo nzi ni uko ijuru ryaduhagazeho. Haleluya. Yego, nubwo Imana yarabitangiye, hari abamarayika b'Imana barimo kwivanga mu mirimo yacu, barimo kwivanga mu ngo zacu, hari abarimo kuza bagatera abagore bacu n'abana bacu kunyurwa. Ntimukajye mugira ngo nuko muzi gutera ibipindi mu ngo zanyu, ni umwuka w'Imana n'abamarayika b'Imana. Ikintu gikomeye. Ariko umurongo wa karindwi w'urwa mbere rw'abami cumi na karindwi, hashize iminsi ako kagezi karakama kuko nta mvura yagwaga muri icyo gihugu. Vuba ahanga abantu benshi utugezi twa Kereti twabo tugiye gukama. Mwitoze gukora, mwitoze gukoresha ubushobozi Imana ibaha, mwimenyereze kunyurwa, kuko ubuzima dufite uyu munsi buzarushaho kugenda bujya inyuma, kuko isi ntiyadukunze nk'uko itakunze Databuja. Mwimenyereze kubana n'ibiri hejuru. Vuba aha bidatinze, abakirisitu benshi bagiye gutangira kumva uburemere bw'indirimbo ivuga ngo twabuze gakondo muri iyi. Eliya, ubuzima bwanze yaje guhunga. Murongo wa munani, bukeye ijambo ry'Uwiteka rimugeraho rigera kuri Eliya riti, haguruka ujye i Serefati, haba Sidoni abari huba, hari umugore w'umupfakazi niwe ntegetse kugutunga. Hari umudamu wari ufite ibibazo, wari wikoreye ibigeragezo, urupfu rw'umugabo we rwari rwaramushegesha umutima, umutima urakomereka, yari afite utwana tw'utunyabibazo. Aho yari atuye abakire baho ntibari bamuzi, abategetsi ntibari bamuzi, no mu nkunga zajyaga ziboneka zo guhumuriza abaturage ntizamugeragaho. Ariko nubwo uyu mukecuru abantu batari bamuzi, ijuru ryari rimuzi. Haleluya. Ndetse Yesu yigisha yaravuze ngo mu gihe cya Eliya hari abapfakazi benshi, ariko Imana uyu niwe yoherereje uwo bagomba kubana. Eliya ajya mu rugo agiye ari igisubizo, ariko kuwo agiye kubera igisubizo agiye ari iki? Ari ikibazo. Reka ngire ikintu mbabwira, Imana igiye gukoresha n'abantu batari bayizi bo mu yandi madini, bo mu zindi nzego, baze bafashe umurimo w'Imana izabikora. Eliya aragiye yibaza disikuru azatanga, uyu mugore nzatangira amubwira ko ari Imana inyohereje gute, Imana itanyoherezanyije ibintu. Kenshi na kenshi uyu munsi wa none, Imana iyo yohereje umuntu ugiye kugirira icyo amarira abantu, ntabwo imwohereza ibintu,
ariko ubu twamaze gutozwa yuko ikizakubwira umuntu ko ari umuntu w'Imana nuko aguha hoya. Abigishwa ba Yesu igihe bari barimo gukiza ikirema imbere y'urusengero mu byakozwe n'intumwa, babwiye ikirema cyasabirizaga ngo ifeza n'izabu nabyo tugize gute, ariko hari icyo dufite mu izina rya Yesu uhaguruka. Cyaragurutse kambabwire mwitoze mu rusengero rw'Imana, mwitoze hano mu itorero kwakira umuntu. Nimubona umuntu adafite ifeza, mukabona nta zahabu afite, mukabona nta mpano zikomeye afite, mujye mumenya yuko nta muntu uba mu itorero udafite ikintu. Nawe mu izina rya Yesu igihe kizagera azatanga icyo Imana yamuhaye. Kandi Eliya ageze kuri uwo mupfakazi, uyu mupfakazi yari yikoreye ibibazo byinshi, ariko Imana yemera kumwikoreza ubuzima bwa Eliya. Reka mbabwire, abantu bagiye kujya mu ijuru mu gihe bazaba barimo gutaka ko bafite ibibazo basenga ngo Imana ibigabanye, Imana izaza ikibona yuko bagifite icyo bafasha abandi. Uyu mukecuru yari agowe, yari afite ubuzima bugoranye, ndetse ipura y'ibiryo yari afite yari iy'uwo munsi, ariko Imana yararebye isanga uyu mukecuru uwo munsi ari bugaburire Elisa. Mwitonde cyane, mwarabibonye abenshi muri aha, uricara baba bakwirukanye ku kazi, uri mu nzu yo gukodesha, ubuzima bwanze, mu gihe urimo guteganya uvuga uti uwampa ahantu nohereza utwana tubiri, noneho njye na madamu tugasigara turwana n'ubuzima, nkabona ahantu nohereza kariya kana gakuru kakiga kabayo, uko biri kose Kigali umuntu yabeshya beshya. Wajya kubona ukabona mukuru wawe cyangwa murumuna wawe, we n'umugore barashwanye, abana baratandukanye, bati abana murashaka ko bazajya he? Tubohereje kwa papa kanaka. Kwa papa kanaka ni umuntu w'Imana, niho twizeye ko abana bazakurira akabarihira amashuri akabatunga. Uzabirukana? Oya. Mu gihe n'iki ngiki nubwo twikoreye ibibazo, Imana iracyabona dukanyakanya dushobora kwikorera n'ibibazo by'abandi. Mu gitabo cy'abahanuzi n'abana paji ya 65, 68, Ellen White yaranditse ngo data wo mu ijuru aracyakomeje gushyira amahirwe mu nzira y'abana be, kandi ayo mahirwe n'imigisha iba yiyoberanije abakoresha neza ayo mahirwe bibonera umunezero mwinshi. Kandi kuri paji ya 68 yarakomeje arandika ngo bityo rero mu gihe cyo kugeragezwa n'ubukene abantu bose bagirira impuhwe kandi bagafasha abandi bari mu majye kubarusha Imana yasezeranyije kubaha imigisha myinshi. Haleluya. Abantu bari mu bibazo ukavuga uti nubwo tugiye kuburara ariko byibuze naba natwe dufite ifu y'ubugari. Reka muhamagare kwa kanaka, byibuze mama kanaka nataza yohereza utwana tuze dusangire n'utwanjye. Nibyo koko twujuje inzu, ariko kwa kanaka bo bafite ikibazo cy'umuntu uri mu bitaro. Reka byibuze dushaka uburyo tuboherereza udufaranga two kurya. Abantu bari mu bibazo bakemera no kwikorera ibibazo by'abandi ngo babagere ikirenge mu cya Yesu. Ariko uyu munsi wa none dufite abantu ubukristo bwakamutsemo. He, namenye ubwenge, namenye ubwenge, ntabwo ndinjije, ntabwo mfite ibyo kujugunyanga. Reka da, abantu bamvuye ku nzoka, abo nafashije barahagije. Oya. Kugeza ku munota wa nyuma Yesu Kristo ku musaraba yari yikoreye imitima yacu twese uko turaho. Iki ni ikintu gikomeye. Eliya rero agezeyo yahuye n'ikigeragezo gikomeye. Murebe muri Bibiliya zanyu umurongo wa 11. Nuko rero Eliya aratangira agiserefati, ndakwinginze nzanira utuzi two kunywa mu gacuma. Nuko ajya kuyazana, akigenda aramuhamagara ati ndakwinginze unzanire n'agatsima mu ntoki. Eliya yagombaga kujya muri kiriya gihugu ashima Imana, yari imaze iminsi imutunga, yagombaga kugira icyizere ko ubwo iminsi ishize Imana yamutunze, naho agiye Imana izagera gute izamutunga. Ariko uko yateraga intambwe yerekera iserefati, niko n'intege nke zagendaga ziza muri Eliya, ururimi rw'amaganya ruragenda rumuzamo. Yageze iserefati, icyari umutsima cyarahindutse agatsima. Uko dutera intambwe duhunga inzu y'Imana twerekera mu badasenga, niko abantu bazaza basange iby'Imana byadukamutsemo. Uwahoze ashima Imana uzamusanga ariwe ufite ururimi rw'amaganya kurusha abapagani bari kumwe. Ndetse ikizabatangaza ni kimwe, imvugo y'iserefati yari iyihe? Nta nkwi zabaga iserefati
ahubwo habaga udukwi. Kubera ko Satani yaragiye abambura marinete yo kureba nk'uko Imana ireba, abaha marinete yo gupfobya. Ibyari binini bihinduka utuntu dutoya. Aya marinete abanyakigali benshi turayambaye, amarinete yo gupfobya ibintu. Iyaba Imana dukuraga aya marinete ikatwambika marinete yayo tukareba. Inkwi nta zari zigihari zari zarahindutse udukwi. Nta mazi yo kunywa yari ahari yari yarahindutse utuzi. Nta mutsima wo kurya wari ugihari wari warahindutse agatsima. Nta fu yari ihari yo kurya ubugari, ahubwo hari hagezweho urushyi rw'agafu. Ndetse nta mavuta yari ahari, hari uturanguzwa tw'amavuta. Kandi iserefati bararyaga, bamara kurya nta kubyibuha nta gutera imbere. Uwaryaga wese yabaga arya azi ko ejo azagira gute. Umva ni ukuri iyi Kigali yanze, iyi Kigali nikomeza gutya turapfuye pe. Ntacyo nyine kawunga isigaye yiha abana, tuzapfe nyine dupfire muri Nyagasani. Imvugo y'iserefati, iki kintu kirakomeye cyane. Uyu munsi wa none nagira ngo mbabwire imvugo dukoresha hano iwacu i Kigali zerekana ko Kigali nayo yamaze kuba serefati yuzuye. Ndimo ndabeshabeshya ngo ndacuruza. Ubwo ni umuki? Ni umucuruzi. Umusanze mu iduka, imodoka zabuze aho ziparika, kuri majerwa baramutegereje, abantu agomba guha ibintu bari aho ngaho, afite amafaranga nawe atazi umubare, ariko wamusanga uti muntu w'Imana mumeze gute se byagendaga? Ndimo ndabeshyabeshya ngo ndacuruza. Uwacuruze yacuruje kera. Imvugo y'iserefati ukayikora urugendo ukagenda ukareba umugore wabyaye. Hari abamama benshi babuze urubyaro, hari imiryango ihora mu masengesho, ihora no kwa muganga babuze akana. Wagenda wasanga umumama sehashi kamaze kubyara cyangwa kumuhima, ukamubaza uti mama bimeze gute? Ati ndimo ndayanjwa yanjwa ngo ndabyara, ababyaye babyaye kera. Imvugo y'iserefati, uragerageza kwegera umuntu ukasanga arimo arubaka inzu, arimo kugira ngo arebe inzu ye uko iza, birimo biramusaba gutera metero nk'ijana akikinga ku muhanda kugira ngo arebe igisenge cy'inzu ye. Irimo iramena amazi ahantu hose, inzu ye nta muntu ushaka kuyisenya. Ni inzu iri kuri pura y'umujyi wa Kigali, ni ubwa mbere muri famiye ye niwe muntu wubatse iyo nzu kuva babaho. Wakubitana nawe ari aho ngaho arimo gusinya sheke zo kugura amasima n'amarangi, ukamubwira uti bosi ndabona Imana hari icyo yakoze, reka da ndimo ndarundarunda ibyondo. Nuko urundarunda ibyondo, mfite ibyondo hano hepfo y'umuhanda mazemo iminsi ndundarunda. Imvugo y'iserefati, Satani yambika bari amana marinete, Imana n'abamarayika bagakoresha imbaraga ngo imigisha yose umuntu ayibone, ariko kubera kurira ntashobora kubibona. Imvugo y'iserefati, uregera umuntu arimo kubara amafaranga, atunze amafaranga atigeze atunga. Muraziranye mu mujyi yikorera imizigo, muraziranye mu mujyi azengurukana agakweto kamwe ubuzima bwaranze, ukamusanga arimo arabara amafaranga ahereza abajya kurangura i Bugande, arimo arahereza abagiye gutega indege bajya Dubai, arimo arahereza abajya kugura ibibanza. Mwaganira akakubwira ati iyi ni ntica ntikize y'amafaranga. Umva aya nawe wayagura wajya ko nukabona murimo kuganira, igikapu cyuzuye amafaranga n'amadolari nayo utarabona, yarangiza akakubwira ati iyi ntica ntikize, urabona izangezayo. Ariko reka mbabwire muri uyu mwanya mushimire Imana. Umva nubwo dufite amarira menshi hano, harimo abantu barira kugeza ubwo urushinge rw'isaha rwaturika. Ariko ikintu nshimira Imana ni kimwe, nuko Imana yaduhaye icyo duheraho turira. Haleluya. Byibuze uranarira ufite inzu ntiwaraye mu ikarito, urarira uri mu nzu, urimo urarira byibuze uranambaye. Dushimire Imana yuko yaduhaye icyo duheraho turira. Imvugo y'iserefati iteye akaga. Usanga umuntu rwose arimo guhura n'ibibazo, abantu benshi imvugo yo gushima Imana yakamutse muri bo. Aho rero Eliya agezeyo yagize ikibazo cyo kugira intege nkeya, arangije afatanya n'uriya mukecuru mu marira, kandi Eliya yari afite byinshi byo gushima Imana.
igihe cyose uzaba uri Serefati jya witonda. Aho niho Pawulo yahereye muri rya somo ryacu ryo mu Bakolosayi igice cya kane umurongo wa gatanu. Pawulo arangije ati mugendere mu bwenge ku byo mugirira bo hanze. Haleluya. Babazi nk'abapastori, babazi nk'abakozi b'Imana. Ubu hari abazi yuko ku isabato twese duhembwa amafaranga. Iyi rwose hari abazi ko aya makoti twambaye tuba twayaguriwe. Hari abazi yuko tutazahura n'ibibazo. Hari abazi yuko umuntu ugeze muri Kristo Yesu adashobora no kuburana. Iyo rero mumanutse mukajya kubaganyira, erega buriya ntukabone tujya ku rusengero naho hari ibibazo. Buriya uzi abantu babiciye mu rusengero byarabacanze ni benshi cyane. Ati noneho nanjye sinzirirwe nza. Niba si ibibazo byabamaze natwe mu kabari byatumaze, ubwo nyine ni ugupfu ubwo dupfuye. Pawulo ati mugendere mu bwenge ku byo mugirira abantu bo hanze, mucunguze uburyo umwete, nta mwanya wo gupfusha ubusa dufite. Ijambo ryanyu rifatanye iteka n'ubuntu bw'Imana, nubwo ryaba riri kumwe n'ubuntu bw'Imana rigende risize umunyu. Haleluya. Muhumurize abantu banje, mubabwire ibyururutse imitima, mubabwire ko Imana y'isi yoni kiri ku ngoma. Risize umunyu kugira ngo mumenye uko mukwiriye gusubiza umuntu wese. Ellen White mu gitabo cy'intambara ikomeye yanditse amagambo akomeye, arandika ngo page 437 mu gatabo gatoya. Ellen White yaranditse ngo Satani azakora uko ashoboye kose kugira ngo ababuze kwitegura guhagarara bashikamye kuri uwo munsi. Satani azabambira inzira zabo. Inzira yawe yo gutera intambwe ujya mbere, yaba mu kazi, yaba mu misengere, yaba mu kubana n'abantu, Satani azaza atambikize inzira ayimare. Azababambira. Kandi uretse icyo ngicyo, azabambira inzira zabo abuzuzemo irari ryo gushaka ubutunzi bw'isi, narangiza abikoreza imitwaro iremereye. Umumama yicare arabizi ko umugabo wakorera 30,000, ariko usange umumama amaze amezi nk'5 arwaye bubu y'100,000. Nzaba umugore nambaye bubu y'100,000 kandi umugabo warahembwe 30,000. Uyu mumama yikoreye ikibazo kimuremereye atabasha kuzabonera igisubizo. Uraba utarubaka n'inzu y'ibyondo ngo urashaka kuzamurasha. Iwanyu nta watunze moto, urashaka kugura imodoka kandi ngo ntuzagura imodoka zishaje. Satani azatera abantu kwiyemera abikoreza ubuzima bubarenze batigeze banageramo. Kandi uretse icyo ngicyo, kugira ngo imitima yabo yuzurwe n'amaganya yo muri ubu buzima, maze umunsi wo kugeragezwa uzabatungure nk'umujura. Satani azateramo abantu amaganya. Gushima Imana bizagabanuka mu bantu. Uzagirira umuntu neza ntazagushimira. Uzakorera umurimo w'Imana ukora uko ushobora kose. Nujya kubona abo musengana abana kwibagiwe y'ukubaho, uzakora ibishoboka byose. Amaganya Satani azafata gushima Imana abirekere mu mutima, bipfundikirireyo byo kugaragara, afata amaganya yashyire ku munwa. Yaba bitwa abakozi n'Imana, yaba abantu bose uzaza uganira nabo, usange turimo kurushanwa amaganya. Iki kintu ni ikintu gikomeye cyane. Pawulo mu gitabo cy'urwakabiri rw'Abakorinto, Pawulo yanditse amagambo akomeye cyane nshaka gusangira namwe. Rwakabiri rw'Abakorinto igice cya 6. Pawulo mwumve uburyo yavuze, ari cyo kintu nifuza yuko uyu munsi muha agaciro cyane mu gihe muri mu nzu y'Imana. Pawulo yaranditse aravuga ngo umurongo wa 7, tuvuga ijambo ry'ukuri dufite imbaraga z'Imana kandi dufite intwaro zo gukiranuka z'iburyo n'iz'ibumoso, mu cyubahiro no mu buhemu, mu mugayo no mu ishimwe. Dutekerezwa ko turi abashukanyi ariko turi ab'ukuri. Haleluya. Umuntu yarebye abakristo, ukareba uko dusenga, ukareba uko tubayeho, abantu batazi iby'Imana babona turi abashukanyi. Nyamara Imana yo mu ijuru irabizi yuko turi itorero ry'ukuri. Pawulo yarakomeje arandika ngo dutekerezwa ko turi abatamenyekana, nyamara turi ibirangirire. Haleluya. Famiye zacu zishobora kutatwitaho, umuryango uvukamo ushobora kutakwitaho kuko nta kintu ufite,
bashobora gushobora kujya kumva ababyeyi bawe baje gusura abavandimwe bawe bazengurutse muri bene wanyu bandi bose ariko ugatangazwa nuko so na nyoko badakandagiye iwawe nta gipangu gifati kufite rwose ariko ushobora kuba mu isi utazwi ariko mu ijuru turi birangirira haleluya imana iratuzi kandi bibiliya irakomeza ikavuga ngo dusa n'abagiye gupfa ariko dore turi bazima haleluya muni yaturebye iyo urebye uko ubuzima bumeze ukareba ukuntu bimeze abesikoro barimo barakora barimo baravunika abatubuzi barimo baravunika abagome barimo barakoresha imbaraga zabo zose ariko najya mbabwire niba ku bantu b'isi gukora byabavunye ku bana b'imana natwe birimo biratuvuna dusa rero n'abagiye gupfa ariko turi bazima dusa n'abahanwa ariko ntabwo twicwa umurongo wa cumi dusa n'abababara ariko twishima iteka haleluya dufite ibibazo byinshi bitugose ndetse turasa n'abantu bababaye ariko twishima iteka dusa n'abakene nyamara dutungisha benshi haleluya dusa n'abakene umuntu iyo ahageze ntabwo waba ari imodoka nyinshi ziparitse hariya ntabwo ubona ko hano muri uru rusengero hasengera abantu b'ibikomerezwa ku isi bakomeye ariko dutungisha benshi dusa n'abatagira icyo bafite dusa n'abatagira icyo bafite ariko ijambo ry'imana rigasoza rivuga ngo nyamara dufite byose haleluya muri kristo yesu tuzashyikira byose igihe yesu yasezeraga ku bigishwa be bari bafite agahinda bari bababaye bari bihebye yesu arababwira mu gitabo cya yohana 14 umurongo wa 18 arababwira ati hasigaye igihe gitoya hasigaye umwanya muto ab'isi nibabe bambona ariko mwebwe muzambona abigishwa barebye abona ntago bakeye bari bafite ikigeragezo cy'ubuzima ubuzima bwa Yerusalemu bwari bukomeye kubaho byari bigoranye nk'uko uyu mujyi wa Kigali kubaho bigoranye Yesu arabareba abona hari irindi jambo akwiye kubabwira rikazana ijambo ry'ibihe byose arabitegereza bamuhanga amaso arababwira ati ubwo ndiho namwe muzabaho haleluya ubwo Kristo ariho natwe tuzabaho nibyo byiringiro mbifuriza muri uyu munsi mu izina rya Yesu hari umuntu w'imana uri aha uvuga ati satani yaranyangije maze iminsi myinshi iserefati aho kugira ngo iserefati ngaragaze imana narayisebeje mu buryo butandukanye ndasaba imana ngo inkureho ururimi rwo kugaya imu ururimi rwo gushima aho imana igejeje mbaye nishimye niba hari umuntu wifuza kwiyegurira imana uyu munsi akavuga ati nkoresheje imbaraga z'ubwenge bwanjye nkoresheje amarangamutima yanjye n'umutima wanjye nsanze kuba iserefati ntacyo bimariye ndashaka kuba umuntu w'imana tambuka uze dusenge niba uhari tambuka uze dusenge niba wiyumvamo ko iserefati hakurambiye ukaba ubonye yuko Yesu Kristo ari we kubaho ukaba uvuga uti uyu munsi reka mfate uyu mwanya ngukoreshe wawukoreshe se hari umuntu uhari uvuga ngo ndashaka kwiyegurira imana dore arazana n'ibicu kandi amaso yose azamubona bavandimwe dufatanije kwitegura Yesu Kristo ugiye kugaruka amahoro Yesu atanga agure muri mwe nyuma yo kubagezaho uruhererekane rw'ibyigisho byiswe igitero gikaze biboneka ku madividi tunejejwe no kongera kubamurikira urundi ruhererekane rw'ibyigisho bivuga ku muburo wa nyuma ku materuro y'igiporotesitanti muri uru ruhererekane rw'ibyigisho bigizwe n'amadividi 8 murabasha gutahura umugambi w'umwanzi ku materuro y'igiporotesitanti cyane cyane kuri gahunda yiswe yubire y'imyaka 500 Martin Luther yitandukanije niyo mpamvu kandi twabashyiriye ahagaragara igitabo gikubiyemo ukuri gukwiranye n'igihe tugezemo twebwe abayeho mu gihe cya nyuma giheruka amateka y'isi icyo gitabo cyiswe ukuri kuvugwe cyanditswe na Professor Walter Veit aho avuga ku kuri kubirimo kubera mu isi ndetse n'ubyihishe inyuma kandi abifuza igitabo cy'intambara ikomeye mu majwi nacyo cyabonetse aho mushobora kucyumva mu buryo bw'amajwi waba uri mu rugendo mu modoka yawe muri smartphone cyangwa mu maradiyo yanyu ndetse n'ubundi buryo bwabanogera guhera igihe intambara ikomeye yatangiriye mu ijuru umugambi wa satani wari uwo gukuraho amategeko y'imana ibyo byagombaga gusohora ari uko atangiye kugomera umuremyi we kandi nubwo yaciwe mu ijuru ariko no mu isi yakomeje iyo ntambara ayobya abantu abatera kwica amategeko y'imana uwo kandi niwo mugambi we yari ashishikariye naho ibi bisohozwa rwose no kwica amategeko y'imana yose cyangwa gukuraho kimwe gusa mu byategetswe ingaruka zizahwana nawe niba wifuza gutera inkunga uyu murimo wo kwamamaza ubutumwa bwa Marika 3 igihe ni iki
ndetse nawe ukeneye kubona ibyigisho ku ma DVD ndetse n'igitabo ukuri kuvugwe mwaduhamagaye kuri nimero za telefone zikurikira 0780711189. Bavandimwe, igihe cyo gutanga ubutumwa bwa Amerika batatu ni iki? Kuko ejo bizaba bitagishoboka. Kandi ni ingenzi kumenya ukuri kuko umwanzi arimo gukoresha ubuyobe bukomeye kugira ngo yigarurire imitima ya benshi. Imana iravuga iti ubwoko bwanjye burimbutse buzize kutamenya. Hoseya igice cya 4 umurongo wa 6. Abifuza bino byigisho ku ma DVD muri muturere dutandukanye mwabibona kuri nimero zikurikira. Mu mujyi wa Kigali abari Nyamirambo mwabibona kuri 0788683627. Abari muri Kigali City Market mwahamagara kuri 0783810529. Abari kuri Atene mwahamagara kuri 0782 8 72 688. Naho mu Muhima wa Kigali ho mwahamagara kuri 0785 8 87 73 cyangwa se 0788 8 82 86 86. Naho mu karere ka Kicukiro mwahamagara kuri 0785 8 85 82 5. Mu gace ka Pade mwahamagara kuri 0788 8 69 97 94 94. Gikondo mwahamagara kuri 0788 8 75 75. Mu gace ka Remera mwahamagara kuri 0788 8 65 47. Mu gace ka Cyuga mwahamagara kuri 0788 8 74 72 40. Abo mu karere ka Muhanga ni 0788 8 56 56 63. Naho abaherereye Gitwe ndetse na Buhanda mwahamagara kuri 0785 8 82 79. Naho abari mu karere ka Nyagatare mu gace ka Rwimiyaga mwahamagara kuri 0789 8 93 55 57. Mu karere ka Musanze mwahamagara kuri 0788 8 45 41. Mu karere ka Burera mwahamagara kuri 0786 8 95 98 58. Naho mu karere ka Rubavu mwahamagara kuri 0783 8 35 17 94. Mu karere ka Rubavu ariko hafi y'umupaka ahitwa Kabari bahamagara kuri 0783 8 43 99 98.